bakubanza kubaha amahoro amahoro rero niyo byara kwa kurongorwa neza niyo byara kwa kurongora neza niyo byara kwa kubana mu rugo niyo byara kwa kurera baba niyo byara yama bakatuma mukora bitewe n'akanyamuneza mufite ibyo babikesha iki amahoro amahoro aturuka kuki mu kuganira mu kubahana kwizerana n'ukuri mu rugo bigasozwa no gusenga ibyo byose rero ugasanga ya mahoro aratuma cyagikorwa kigenda neza rero iyo amahoro ari muri mwebwe amahoro ari muri wowe wikunda wariyakiriye ukora wiyubaka biraguhereza kuba wakora sex neza warongora neza warongorwa neza bizane n'ibindi bigende byiyongera ariko induru mu rugo amahane mu rugo kutahindukira kutumvikana kutaganira mbahari kaza nchuti bakunze umuva TV online nongere mbifurize kukomeza kugira ibihe byiza cyane nizere ko aba bagiye mu kazi mwahashye mu karonka kandi nibyo tubifuriza kugira ngo mujye mukomeza mutere imbere nkuko intero yacu ariko igira buri wese rero mwifuriza ko yatera imbere uyu rero ni wa mwanya mwiza tubategura ibiganiro bitandukanye tukababariza abantu batandukanye ariko kuri uyu munsi noneho turi kumwe n'umuntu uri special cyane ku Mubavu TV online muramuzi asanzwe nubundi tumutumira mu biganiro byacu bigiye bitandukanye uyu munsi rero niwe turi kumwe kanya ngiye kumwakira hanyuma basuhuze ababibwire hanyuma tuganire ku cyo twashatse ko tuza kuganiraho nongere rero mbifurize gukomeza kugira ibihe byiza cyane ariko nanone mbifuriza kugira ngo mukomeze mubone ibi biganiro kandi mu buryo buboroheye nta kindi rero nta kindi bigusaba usibye gukora subscribe kuri YouTube channel yacu ugakora subscribe hari akantu k'umutuku kandi akajambo kanditseho subscribe mwese muramaje kukamenyera abantu bagiye batandukanye mu Rwanda tumaje gusobanuka ku buryo atari igitangaza kumvira ijambo uyo rero ukiritseho none ugakirika no kunzogera iri ruhande rwayo icyo gihe bigufasha kugira ngo niba dushyize ikiganiro ukibone uru wa mbere kuko muri email yawe tubona notification ikubwira ngo Umuvu TV online ushyize ikiganiro gikurikire kirebe hanyuma rero ukakireba ukabasha kunguka ubumenyi tuba twagiye dushyira muri icyo kiganiro bugiye butandukanye reka rero mbifurize gukomeza kugira ibe byiza cyane no kuryoherwa n'ikiganiro tugiye gukorana n'umutumirwa wacu ugiye kubibwira muri kano kanya nkuko rero twari tumaje kubibabwira twari tubabwiye ko tubafitiye umutumirwa ngira ngo murabibona ko yamaje kugera kuri kamera z'Umuvu TV online wakibwira abadukurikiye muri kano kanya batarakumenyera cyane ku Muvu murakoze cyane nitwanyira Habineza Gertrude uzwi ku izina rya Shangazi Jane mu biganiro iwacu mu muryango kubaka ingo n'imiryango urubohero mbese ingo zigakomera zigahama zigashinga zikarama yes aha ngaha rero wenda turaza kubigarukaho mu kanya ariko turagira ngo tubanze dutangirire uri perezida w'abavuzi gakondo mu Rwanda ya ndi perezida w'abavuzi gakondo mu Rwanda nkaba nkuri abavuzi gakondo mu gihugu hose abavuzi gakondo rero ndabasuhuje cyane nangiye reka profite mu bavu ndabasuhuje kuko ni ikinyamakuru dukunda kandi kitugezaho ibiganiro byiza kidufasha mu nkuru kigera hirya no hino mu gihugu cyamamaza se gishobora gukora n'ibindi byose turabakunda cyane murakoze kuduha ikaze hano iwanyu ya reka rero noneho abavuzi gakondo tubabwire ngo ebana mushonje muhishuwe ubu ngubu turi kumwe n'umuyobozi wanyu turagira ngo noneho bimwe mu bibazo mwadutumye kumubaza tuze kubimubaza hanyuma abaho ibisobanuro byabyo ariko kuri ubu ngubu reka duhere kuri iki ngiki urihangana hari umuvuzi mu karere ka Huye gakondo mu minsi ishize umuturage yarifasha mutera icyuma hafi yo kumwica ayo makuru warayamenye ayo makuru twarayamenye ni umuvuzi gakondo bita ndabakenga yaje kugirana ikibazo n'aba nyamadini akenshi bagirana ibibazo n'abanyamadini hari uburyo bavuga ngo nabarangi nyamara barangi turabafite bavurisha gakondo bavurisha ibimera ibikomoka ku nyamaswa amazi n'ubutaka ariko urabizi ko itegeko shinga ryemerera ko umuntu agomba kuba afite liberté nk'umunyarwanda sinibaze rero ukuntu umunyamadini ashobora kuza ngo uyu niyimuke afite imyuka mibi afite abadayimoni nawe nyine icyo bereho ni ugusenga agacyaha ayo abadayimoni agahunga nasenge nakirimo imbaraga uwo nawe hari indwara avura hari abavura basazi hari abavura indwara zananiranye ariko nanone birashoboka ko wenda baba babangamira abantu kuko bajya bavuga ngo bavuze ingoma ibyo twarabyamaganye n'ahantu bikiri ndumva n'ahantu bikiri ahubwo akunda kubaho icyo kintu kijyanye n'amadini amatorero aho umuvuzi gakondo ari ugasanga ibyo bintu bara muvuzi gakondo hari n'abatumva umuvuzi gakondo komputeri bisanzwe nyirizina
ugasanga baramwita umurozi baramwita umupfumu baramwita amazina niba leta y'ubumwe twemerera ko tuvura tukavurisha ibyo bimera bikomoka ku nyamaswa ubutaka n'amazi abantu bagakira ku buvuzi bwa gakondo bwo nganira bwa kizungu sinibaza rero impamvu umuntu bamumena saba mubuze amahoro cyane cyane rero mu ntara y'amajyepfo niho dukunda kuhura n'icyo kibazo hari muhanga hari umusaza bitakama nayo nawe wa muhanga nawe ufite icyo kibazo nawe bamumereye nabi cyane aravuga ati ngomba ntazo mvuza mfite etajeri y'imiti mvurisha abantu ndabavura bagakira hari undi nawe mugenzi we nawe ndaza kumwibuka utuye mu kinini ariko ugasanga nabo babuze amahoro ari nabo ubuzima bakuriye ubuzima mu turere batazi ko bavuze gakondo twakomorewe tuvura turi gushyirwa mu murongo nk'abandi itegeko rigiye gusohoka rifoko rigomba gusanga natwe twarishyize mu murongo tumeze neza kugira ngo turyakire twubahiriza amabwiriza duhabwa na Minisiteri y'ubuzima twubahiriza amabwiriza duhabwa n'ubuyobozi bwacu bwite bwa leta rero sinibaza impamvu nanjye nkumva ahubwo habaho no guhindura imyumvire atari kuvuga ngo njyewe ndi umukristo ndasenga mu gihugu harimo abadivantise abasilamu abakatolike abadeperi abo bose nibitumye turasenga imana zacu mu myemerere yacu kandi ntibitukuyeho kuba turi abanyarwanda dufite amahoro urasenga ugataha iwawe ndagasenga gataha nubwo waba ukodesha ariko dufite amahoro dufite umutekano dufite liberite yose ihagije rero nkaba namara impungenge abantu baturanye n'abavuzi gakondo n'abantu nk'abandi n'abaganga bunganira ubuvuzi bwa kizungu n'abavuzi ba gakondo ba gihanga niba koko hari uvuzi izo ngoma uwo mwamutangira raporo bakamukurikirana sinibaza kugira ngo umuturage agere ubwajya gutera umuntu inkota ngo aramuziza yuko ngo hari abavura bakamuhingira byaruta kwiba no gusaba niba muvuye kera byari bizwi ko umuntu udafite ubushobozi ushobora kuza akakuvura erega kujya mu kigunda biravuna kujya guhamura birahenda ntabwo rero uwo muturage agombye kwihanira ngo aze wamutera icyo cyuma nabyo ubuyobozi inzego z'umutekano ziba zihari zirabireba ibyo nabyo ntabwo twavuga ngo twavuga ko harimo ibindi biba byihishe inyuma ahubwo wenda nuko bitwaza ngo nabarangi niki ariko harimo wahungabanya umutekano gusa icyo nzi cyo ni nk'ingoma bajyaga batubwira buri gihe bamaze kuzireka bavurisha ibimera koko bavurisha twarabasuye bafite imiti ku rugo bafite ama etajeri y'imiti n'abantu bafite ubwitabire bwiza cyane bakorana n'inzego z'umutekano cyangwa se n'inzego z'urugaga hano iwacu nta kibazo cyari gihari abenshi mu minsi yashize hari abantu bagiye batanga ibiganiro bavuga ko ubupfumu bushobora kuba bwarahinduye inyito doko ubukaza ari ubuhanuzi bakabihuza na Bibiliya bakavuga bati Bibiliya yaraje ikuraho umuco w'abanyarwanda nkawe icyo cyo wowe ugifata ute nk'umuvuzi gakondo icyo cyo kuba abantu bashobora kuvuga bati ubuhanuzi bwasimbuye ubupfumu n'ubundi ni byose ni kimwe nuko bimwe ari kizungu ibindi bikaba biri traditionnel wenda ubwo tufashe medicine moderne na medicine traditionnel tugafatana n'amadini byaba ari ibintu bihabanye gusa icyo mbona nuko nzi ko ibyahanuwe byarasohoye nanjye ndi umukristo nemera imana ariko ntabwo mfite uburenganzira bwo kubangamira abantu mu myemerere yabo ariko abamisioneri birazwi neza ko baje bashingiye ku muco w'abanyarwanda muco w'abanyarwanda w'abakurambere twasengaga imana y'u Rwanda twasengaga imana twifuzaga ko iduha ibyiza ntabwo wifuza ngo imana y'u Rwanda ngo yica umuntu runaka kire ku wakurwanyije kandi n'ingabo ku rugamba abisirayeli mwumvise ukuntu habagamo ingabo zarwanaga bafite ingabo bafite intwaro za kinyarwanda cyangwa se za gakondo ariko abahanuzi abapfumu burya abahanuzi nabo bapfumura bareba hirya bareba y'ibizaba akakubwira ngo nugira aho ujya ngo ndabona hari umudayimoni wa akisida ngo usenge imana kugira ngo ndasenze ngo imana iwukuyeho nabo baba baratanye yamara gusenga ati mpereza tanga amaturo hariya nawe burya ni uko yanga kuba umuvuzi gakondo ngo yake wamufuragira umuvuzi gakondo uragenda nawe agapfumura akareba hirya nta muntu utagira asiziye Musanze nta muntu utagira impano ahubwo nuko bashaka kugira ngo abanyamadini baganze cyane birengagize imana y'abakurambere imana y'u Rwanda imana y'abanyarwanda bakayirengagiza nyamara iyo urebye usanga ari nayo yari gakondo cyane yacu y'abanyarwanda
none wakazamo na ya miti baragendaga bakahira bya myanzuranya bakahira izasubyo abasazi bataraterekerewe batarabanzwe ba bantu gusara mubona ko abantu basara bajya n'indera bakabananirwa ariko yajya kumuvuza runaka akamuvura niyo mpamvu rero usanga ibintu byose ni magirirane birunganirana were kuvuga ngo waranezerwe wageze uyujya harundi byanze uwo byanze rero ajya handi kubishoboye akabikemura rero urwanda rwacu leta y'ubumwe leta y'abanyarwanda prezida wa republika ndamukunda cyane ndamushimira kuko areba impande zombi kuko zirunganirana umutwe umwe wifasha gusara nabwo wifasha gutekereza niyo mpamvu habaho kuvuga ngo dukorere hamwe dukorere mu matsinda mu makoperative dushyire hamwe nk'abanyarwanda tuzamurane tubone intambwe y'iterambere ariko ubusanga umuntu ashaka kugira ngo icyakoze icyatekereje kibicyo no ntagushobora kwigira wenyine yeshora kubanza kuvura indwara y'ibisezi woshora kubuza kuvura mibe muganga arabyaza arabaga twe nitwemerewe gukora kunyama n'amaraso abavuzi gakondo ariko ministeri y'ubuzima nishinzwe ibyo bintu ikabaga igakoreza anatomy umuntu yakoze agisida amagufwa yacitse kayateranya ibyira bikora noneho natwe ikavuga ngo indwara zananiranye muri kizungu harimo za umwijima harimo impyiko harimo indwara zananiranye ho gusara ntabwo muri kizungu babivura ariko bashobora kuvura wandi byaturutse kuri tifoyide ariko sinibaza ko ibyavuye mu miryango hari imiryango za karandizo ushobora kuzivura ukoresheje ya masengesho bitewe n'imyemerere yawe ariko nge shobora kuzivura nkoresheje gakondo y'abanyarwanda y'abakurambere banje niyo rero usanga ari abantu batumvikana ugasanga ngo kuba tuye hano ngo buriya bagasenga ngo mu izina rya Yesu ngo twohereje ngo imbaraga za Yesu ngo zigende zirukane runaka ngo zimwice zimwomonganishe wowe ufite imbaraga kizo kwimura umunyarwanda utuye ufite abana nawe wubatse urashaka abantu bose babe barokore urashaka abantu bose babe ni byiza ko dukunda Imana nta n'umuntu utazi Imana ibyiza Imana ikora turabizi ariko wishaka ko abantu bose baba nk'uko wifuza ko bigenda nta muntu n'umwe udafite umumaro umuntu udafite umumaro n'usenya ibyagezweho umuntu udafite umumaro n'uwangiza ibyagezweho umuntu udafite umumaro n'uwangiza n'uwica n'utobera abantu n'utuma badatera imbere uwo niwe muntu twavuga twarwanya wese nawe utamuharanya uriya muturage si umwanzi w'igihugu umwanzi w'igihugu n'umwana w'uruhinja agomba gutozwa kumurwanya aho yaba ari hose waba uri hanze waba uri mu gihugu ntawe utazakurwanya kuko aho tugeze turahareba ntambara yabaye tubireba abantu babifuta ubimfubyi ari kuriya muntu ubyuka mu gitondo akamenya gufasha umuntu utishoboye ibikorwa by'amajyambere akabikora iterambere akaryubahiriza uwo muntu ahuriye hehe n'uri hanze uri mu bigunda akeneye kuza kumena amaraso y'abanyarwanda aho bahuriye ahubwo twebwe dushyire minyurabwenge tuvuge ngo ni iki twakora uriya muntu yegerewe yahakorwa iki ese abamuyobora twarabegereye turababwira uri gufata icyuma ngo wice hari isura mbi bigaragaza gufata inkota wica umuntu ngo none umuvuzi gakondo uraho ngo nge ntabwo byanshimishije cyane inzego nicyo zibereyeho nuko zunganirana ya nizere ko abadukurikiye mukomeje kuryoherwa n'ikiganiro shangajije nakomeje kutugeraho kutugezaho muri kano kanya rero ndagira ngo nubundi twari twinjiye muri ubwo buvuzi ahanini usanga bunanirana muri kizungu cyangwa se n'ahandi bugiye butandukanye ariko hari ibiganiro abantu bari bakuzeho batakikumvaho byaba byaratewe n'iki ibyo biganiro nabyo turabikora kuko byose ni ibizana amahoro y'umuryango umeze neza nibijyanye n'imiryango kubaka ingo n'imiryango y'umuryango umeze neza iterambere ry'igihugu rigenda neza umugore n'umugabo abana ibyo ntabwo nareka kubikora ndimo ndi gutegura na gahunda yo kuba nashyiraho urubohero uburyo babana b'abakobwa bajya gushaka utazi gukubura utazi gufura utazi guteka uraho gusugenda wumva ko ugomba oya umurimo nakabando k'iminsi kandi ugomba kugaca kibona ukiri muto ugifite imbaraga ibyo nibyo tugenda tuganiriza abana ariko nanone n'abavuzi gakondo hari abumbiganiriza dufitemo abana ntabwo umurimo nawe uretse ariko nanone abantu bankurikira abantu turi kumwe kuri YouTube turavugana barampamagara abandi turacatinga kuri WhatsApp kuri internet ndabakunda cyane abiyo twubakiye n'abifuza kugira ngo bubake ingo zikomere ni muhumure ndahari mujye mumbaza nzajya mbasubiza ubufasha wifuza nzabugufasha ariko nyabuneka abavuzi gakondo ndacyabagarukaho birababaje kuba wamubonamo nk'umurozi
birababaje kuba wamubonamo nk'umuntu utagira ubwenge abesikoro bishobora kuba barimo ariko bose bibakamira mu kitozi niba OMS ishobora kudufata natwe ikadushyira ku ruhando rw'amahanga muri Afrika twa tuzi ko nk'abanyarwanda tugomba kuvurisha ibimera bikomoka ku nyamaswa ubutaka amazi y'ireta y'ubumwe president Paul Kagame akavuga atabavuzi gakondo ni mubagenera itegeko ribagenga nuko batuzirikana badutekereza rero bya bibabaje wowe utatwumva utubona uko utubona mundi wundi utadukunda utatwizera nyamara kizungu iyo byanze ugana muri gakondo nk'indwara z'uruhu turazivura indwara z'abazimu baraze harabazivura abazimu barabavura ijana ku ijana turabafite abantu babavura abantu bafite ikibazo cy'indwara zo munda imyijima abantu bafite ikibazo cy'imitima imivuduko ya hypertension ya hypotension kwa muganga byarananiranye bakamuhereza umutima w'isi barahari bakira rero ibiganiro ni byinshi cyane ibyo gukora ni byinshi cyane birahari kandi byiza bizatugeza ku iterambere rirambye naho ibijyanye n'ibiganiro tewo rwose birahari ijana ku ijana tuzanakomezanya kuko ndashaka kugira ngo twongere tubikomeze bitewe n'urubohero uburyo twifuza ko n'urubyiruko rwacu ruzamuka rugatera imbere ariko hari ibiganiro byinshi dufite tugende tureba ese ruri ya rubyiruko aho umubyeyi yamuvanya aho amugejeje nihe ese nica ntumbera afite ni iyi ari umwana akunda amafaranga akamuruha hatakwikura agashuko akabeshwa ibitari byo yamara kugwa mu bibazo ugasanga nibwo atangiye kurogereta avuga ikibazo ko kiri hano hanze hari ibishuko byinshi cyane hari ugushuka tugenda ukora iki ngiki urabona ibi ngibi kidafite umumaro ibyo nabyo bakeneye ko tugomba kujya tugenda tubaganiriza tugomba guhaguruka nk'abagore tugafata iburyo ni bumoso imbere n'inyuma tugafatira kuko niho umwanya twarawuhawe rero kuba twarasubijwe agaciro tugakoreshe nabyo ni ikibazo gikomeye ntabwo twabirebera gutya gusa ngo tuvuge ngo twaragasubijwe ngo dutimaze ari byo tugomba kurwana nabyo tukabisubiza hariya bidafite umumaro tukavansa ibifite umumaro nabo turi kumwe tukazamurana tukagira aho tugera noneho tugarutse ku biganiro wajyaga utanga bitandukanye kuri ubu ngubu ndagira ngo noneho utugereranyirize hari ibyo kandi koko ni nabyo hari ibyo tubona ko kwa muganga batanavura ngira ngo nta bitaro bihari bica imyeyo ntabyo hanyuma iyo urebye nko mu bantu wakiriye bakugana ngo ubafashe kuguca imyeyo ese ubona ari urubyiruko cyangwa n'abantu bakuze ubona bari mu kihe kigero cy'imyaka bose baba bari murega buriya ngo utagira nyirasenge ari isenga ariko niyo mpamvu natwe twanze ko umugani hari imigani ishaje itagifite umumaro tugenda dukuraho tugenda tubitesha agaciro niyo mpamvu natwe tuhari nk'abashangazi ngo dufashe abo bana b'abakobwa uwo mwambaro w'abakobwa uwo muco w'abanyarwanda ntucike dufashe abo bana b'abahungu bashakane nabo bangana ntibajye muri bashugamame mu bantu barusha imyaka cyangwa se barusha imyaka tukamwereka ibyiza byo gushaka umuntu bari mu kigero kimwe nta kujya hejuru ngo yipandishe nta gukurikira amafaranga y'abantu bahuje umutima ibintu biraza hari ibintu byinshi tugenda dukuraho hari umuco ushobora kwigisha umuntu wo kuba yakubaka ibice bigize umubiri hari n'umuco twigisha umuntu wo kubanza kwiyubaka we ubwe mu bitekerezo buryo uriya niwo muco wa mbere ubako bikabasha kuba byamukururira kuvuga ati ndihagije ese ni iki kiranga umugore washatse ni iki kiranga umukobwa w'umwari ni iki kiranga umugore wijigije ni iki cyaranga umukecuru ugeze muri iyi myaka muri buri cyiciro buri muntu uko yitwara uko bigenda bimera mu gukora murabizi ko gukora birinda umuntu gusaba kwirinda kuvuga amagambo adafite umumaro murabizi ko bitesha umuntu agaciro amagambo adafite umumaro uko tugenda tubikora tugenda tureba muri muntu kategori tugiye kushyiraho ibintu bya counseling center ni uburyo b'abantu bahuye n'ibikomere b'abana baviyowe bafashwe ku ngufu agakura adakeneye kuba yakenera umugabo wa mugore washatse agakubitwa ibikomere na n'ubu bikaba bitarashira muri we wa wundi wahemukiye akaba ati ngiye gushaka ndabizinutswe ruriya rubohero nirwo ruzaba rurimo ibyo bintu nirwo ruzaba rurimo ibyo bintu ni wa mubiri kuvuga ngo araciyo myeyo nabanze yiyumve we ni iki agiye gukora iki agiye guhinduka ati ko avuye mu cyiciro cy'abakobwa akaba agiye mu bugore akaba abaye umugore atakiri umwari harahinduka iki mu bitekerezo burya n'umubiri urahinduka ibitekerezo birahinduka n'umubiri uhinduke n'imikorere n'imitekerereze
biramubyarira kuba twamubwira ngo n'umubiri ni yubake abyumve ariko hari umuntu uba ntago wabwira umuntu ngo yubake ku mubiri utari yubaka mu bitekerezo birakenewe ko ibitekerezo ari byo bigomba gukora mbere yo gushyira muri pratique ngira ngo abantu benshi wenda bashora no kuba ari ubwa mbere bakumvishije cyase banakubonye wababwira akamaro ko gukora neza imibonano mpuzabitsina imibonano mpuzabitsina birashoboka ko nabishyira buriya byose ni umunezero bizanwa n'umunezero buriya iyo umubiri unezerewe niyo mpamvu hari ibintu ukora kugira ngo bibyare inyungu ibibyarire inyungu rubanda ibibyarire inyungu y'igihugu ari kuba wabanje kwibyaza inyungu wowe ubwako bikakubyarira inyungu inyungu ya mbere rero ni iyihe ni amahoro inyungu ya kabiri ni urubyaro inyungu ya gatatu ni ibifatika ibifatika amafaranga bitu n'ibindi ariko se wo ibyo bintu biraza nta mahoro ufite bikumarira iki nacyo hagomba kubanza kubaha amahoro amahoro rero niyabyara kwa kurongorwa neza niyabyara kwa kurongora neza niyabyara kwa kubana mu rugo niyabyara kwa kurera baba niyabyara yamaboko atuma mukora bitewe n'akanyamuneza mufite ibyo babikesha iki amahoro amahoro aturuka kuki mu kuganira mu kubahana kwizerana n'ukuri mu rugo bigasozwa no gusenga ibyo byose rero ugasanga ya mahoro aratuma cya gikorwa kigenda neza rero iyo amahoro ari muri mwebwe amahoro ari muri wowe wikunda wariyakiriye ukora wiyubaka biraguhereza kuba wakora sex neza warongorwa neza bizane n'ibindi bigende byiyongera ariko induru mu rugo amahane mu rugo kutahindukira kutumvikana kutaganira bibyara divorce divorce ubwo abana barahasigara divorce warugeze kuri 70% usubira hasi kuri 30% 30% kugira ngo uzongere ugere kuri 70 babandi babageze kure bubatse ingo zabo abana babageze secondaire university wowe ugikambakamba muri primary ubwo rero izo level nitwe tugomba gutuma tuzubaka bitewe n'amahoro twihaye yego buriya umugabo mu rugo ni nk'iki kimuranga ikiranga umugabo mu rugo ni byinshi bitandukanye ikintu gishobora kuranga umugabo mu rugo ni urukundo ni kwa kuganira n'umugore ni kwa gutega amatwi guca bugufi ukumva icyo mugenzi wakubwira ya mahoro yamaze gusakara handi mu rugo bibyara gukora kurya no kurongora ibyo nibyo bintu nkunda kuvuga birusha ibindi byose naho abenshi buri kimwe cyose ni ugufosinga n'imbaraga ndumugabo ngiyewe ntabwo nshaka kumvugiramo sinshaka yuko ibisimbyumva ntabwo nutabishobora amategeko ntabwo ariko kuba umugabo ni ukumvikana ni ya mahoro ni rwa rukundo rutuma umwe yumva undi ariko bikayiherekezwa no gukora no kurya no kurongora ibyo bintu bitatu bishobora kuranga umugabo uhamye yagize ya mahoro rwa rukundo ibindi bikaba ari munange tugana wenda ku musozo w'ikiganiro cyacu twaye tugiranye nagira ngo nkashangaze nyine ugira inama ugira urubyiruko abubatse ababiteganya bose bagira inama bagukuraho inama navuga ku urubyiruko n'ibirindi bishuko nta kazi na kamwe katabeshaho umuntu kandi ikindi byo gukora birahari aribaza ati nakora iki nta capital mfite nta gishoro ibyo gukora birahari sinibaza ko ushobora kuba wafata inyanya ukazijyana hanaha wazipakinze neza ngo ziburuziguru sinibaza ko wagenda ukajya kuboha imipira cyangwa kwandika ku mipira ahubwo abantu ntibashaka gukora ibijyanye n'imyuga yumva ko ikaramu yonyine bihagije gerageza ugire n'utwerekezaho amaboko utwige udukore utwicarane bizagufasha mu buzima bwawe bw'ejo hazaza wirinde babandi baza ku nkoranyambuga ati njyewe ncuruza imodoka ba umwagenti aho ngaho ujye ushaka abantu tuzatubahereza imodoka 200,000 bakayiguhera 10,000,000 ibyo ugasanga ni ibishuko rero nakubwira ngo iga ibijyanye n'imirimo y'amaboko reba irambura avana ukuboko mu mufuka ibyo gukora kabisa birahari ijana ku ijana barabiza bagiye baza bakangana bageze kure abubatse nabo ni bimi ku rukundo bimi ku bumwe bahurize hamwe ibyo bakora
80% muganire kuko niyo mutaganire ntacyo mugeraho ibindi byo mu buriri nzi neza ko iyo byabaye wabayeho gukundana kubahana no kuganira birikora rero na basoza mbabwira ngo ari urubyiruko ari abateganya kurushinga ari abubatse nababwira ngo ni muganire ni mujye inama buri umwe wese abwira undi kimuruhije kugira ngo bazabashe kugira umuyoboro mwiza n'inzira y'iterambere biciye mu kubahana no gukora no kwizerana no gusenga rero abavuzi gakondo mwese aho muri hose ntabwo mwebwe rwose navuga ngo turahorana buri munsi kandi ndabakunda cyane mbasaba gukora kwigira guhinga imirima uturere naho mutuye ndetse no gusenyera umugozi umwe mwubahiriza gahunda za leta akaba ari wo musingi w'iterambere y'amajyambere murakoze cyane turabashimiye cyane rero ku kiganiro kiza muduhaye kandi dushimira n'abakurikiye ikiganiro gusa tubibutsa kugira ngo mukore subscribe kugira ngo mubashe kujya mukubona amakuru y'Umubavu TV online mu buryo bworoshye kandi bwihuse kuko iyo wakoze subscribe ni byiza kuko bituma ubona notification iyo dushyizeho ikiganiro bityo ukabasha kukibona mu uru wa mbere ndetse tukanagusaba kugira ngo ushyireho comment utugire inama utubwire ngo mukosore ibi mukore ibi ngibi kugira ngo bidufashe kuzamura ino industry yacu ya media mu Rwanda murakoze cyane rero mukomeze mugire ibihe byiza mbifuriza gutera imbere kugira ngo tugere ku byo twifuza kandi twubake ku Rwanda twifuza murakoze cyane mugire ibihe byiza cyane bye bye